Shuti bakunzi ba channel yacu tubanje kubasuza tugira tuti mugira amahoro mugira ubuzima buzira umuze mugirishya nihirwe mu byo mukora tubashimiye byimaze uburyo mudahwema kutugaragariza ko mudukurikira hari igihe waba uri mushya kuri channel cyangwa suka buryo dukurikira utarakoze subscribe turakwinginze fata amasegonda make gusa ukore aho hasi mu ibara ritukura ahanditse subscribe nurangiza ukore ukamenyetso kameze nk'inzogera uzajya uhita ubona ibiganiro byacu bikigera kuri channel tubasabe kandi inshuti zacu mutugira inama y'ibiganiro twabagezaho nimutwereke ko mwakunze ibiganiro byacu mukore like biroroshye no gukora hari akamenyetso k'iganza gifite igikumwe kireba hejuru nimudufashe kugeza ibiganiro byacu kuri benshi maze dusangire ubumenyi musangiza inshuti abavandimwe ibi biganiro aho muhurira ku magroup WhatsApp ndetse n'ahandi tubashimiye ko ibyo tubasaba muduha kandi k'inama zanyu nziza zadufasha kugera kure uyu munsi tugiye kuvuga ku nyungu 10 zo kurya imboga turahamya tudashidikanya ko numara kumva iki kiganiro utazongera kubura ku ifunguro ryawe imboga Icyerekezo TV inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi Imboga muri rusange zikungaye ku ntungamubiri nyinshi zirimo vitamine zitandukanye imyunyungugu amasukari ndetse n'ibinyabutabire birinda indwara mu mubiri wacu cyane cyane indwara zitandura ibyo bita non-communicable disease ariho dusanga diabetes ndetse n'umuvuduko w'amaraso Uri bwoko bw'imboga bugira intungamubiri runaka kurusha izindi mboga niyo mpamvu ushaka kwizera neza ko intungamubiri zose zikenewe ziva mu mboga zikugeraho tukugira inama yo kurya imboga z'amoko yose ndetse n'amabara yose ndetse hari n'abagira bati kurya imboga z'amabara nk'ayo mukororombye inyungu zo kurya imboga ni nyinshi ariko reka tubabwire 10 muri zo Ku mwanya wa mbere imboga zifasha kukurinda indwara muri rusange imboga zikungaye ku byo bita antioxidants bituma umubiri wacu uhangana n'ibyakwangiza umubiri wacu mu bushakashatsi bwakozwe bwasanze ko mu bihugu byateye imbere byo mu burengerazuba bw'isi aho ibyo kurya byabo usanga byiganjemo ibinure ndetse n'inyama nyinshi ababituye barwara indwara z'umubyibuho indwara za kanseri imivuduko y'amaraso ikabije indwara z'umwijima zidaterwa n'inzoga ahubwo ziterwa n'ibinure indwara z'amara ndetse n'indwara zo mu ngingo ndetse n'izindi ndwara zitandukanye ubwo bushakashatsi bwakoze bwerekana ko abarya indyo bityo bita Mediterranean diet aho usanga yiganjemo imbuto nyinshi imboga ibinyamisogwe ndetse n'amafi usanga bameze neza za diabete n'imivuduko y'amaraso ari bike ndetse na za kanseri ari nke cyane ugereranyije n'abaryandyo yo mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi imboga ziba ry'icyatsi nka epinari zikaba zikungahaye mu birinda umubiri kuko bifite ibyo bita antioxidant zikarenza ibyo bita flavonoid ndetse na carotenoid ndetse na vitamine C yongera umubiri ubudahangarwa maze ibyo bigatuma imboga zirinda indwara ku gipimo cyo hejuru ku mwanya wa kabiri imboga zifasha mu mikorere myiza y'amara reka tubanze tubabwire ko burya mu mara yacu habamo za mikorobe z'ingenzi zifasha mu igogorwa ry'ibiryo hagambiriwe kugira ngo ibyo turiye bivemo intungamubiri ziri bwinjizwe mu maraso ari buze kugenda abigeza hirya no hino mu mubiri kugira ngo bikoreshwe birumvikana ko izo mikorobe zimeze neza n'umubiri umeze neza muri rusange kuko uzasanga ibice by'umubiri nk'ubwonko impyiko umutima umwijima ndetse n'ibindi bice bikora neza bibikesha amara yakoze akazi kayo neza byumvikane ko ibi biribwa bituma izo mikorobe nziza zo mu mara zikora neza ntizangirike ari byo dukwiye kwibandaho nta bindi rero imboga ziza ku mwanya wa mbere ubushakashatsi bwagaragaje ko ibyo kurya bifite ibinure byinshi bibangamira izo mikorobe
mu mikorere yazo ndetse kanagabanya umubare w'izo mikorobe bityo amara ntakore neza hanyuma na za nzungano cyangwa bya bice by'umubiri ntibikore neza bikaviramo umuntu kurwara indwara zishamikiye kuri izo nyama zidakora neza. Ubudodo kandi buba mu mboga butuma amara akora neza ibyo kurya ntibigorane mu gusohoka maze umuntu ntaba akirwaye constipation. Zimwe muri izo mboga zifasha mu mikorere myiza y'amara harimo nk'ibitunguru, chou-fleur, tungurusumu n'intoryi. Ku mwanya wa gatatu, imboga zidufasha mu kumanura ibiro. Ibi ntibikwiye kugutangaza rwose kuko niba ushaka kugabanya ibiro, imboga zigomba kuboneka ku mafunguro yawe ya buri munsi. Uribaza uti se bigenda bite? Hari uburyo bwinshi imboga zigabanyamo ibiro. Ubwa mbere, imboga zigira amasukari make ndetse na kalori nke bituma ibiro bitiyongera. Uburyo bwa kabiri ni ko ubudodo buba mu mboga ndetse n'amazi zigira bituma umuntu ahaga vuba kuko imboga zihita zuzura mu gifu maze umuntu ntaba agifite umwanya uhagije wo gushyiramo ibinure ndetse n'ibindi biryo bifite amasukari. Uburyo bwa gatatu, imboga zituma za mikorobe zo mu mara zikora neza kandi byagaragaye ko izo mikorobe nziza nazo zigira uruhare mu kugabanya ibiro. Ku mwanya wa kane, imboga zigabanya ibyago byo kurwara diyabete yo mu bwoko bwa kabiri. Reka tubibutse ko diyabete yo mu bwoko bwa kabiri ari igihe impindura ziba zivura umusemburo wa insulini ariko uturemangingo tukaba tutemerera neza uwo musemburo kwinjiza amasukari ngo avanwe mu maraso. Bityo bigatuma isukari iba mu maraso ari nyinshi ari byo twita diyabete. Ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko kurya imboga bigabanya ibyago byo kurwara diyabete kubera ko zikize muri antioxida zigabanya ikitwa insulin resistance ndetse na inflammation. Ubushakashatsi bwerekeranye n'ibiribwa 9 bwize ku basaga 300,000 by'abantu bwerekanye ko kurya ibituruka ku bihingwa harimo n'imboga byagabanyije ibyago byo kwandura diyabete ku kigero cya 30%. Imboga ziba ry'icyatsi zikaba ikirenga mu gukora uyu murimo wo kugabanya ibyago byo kurwara diyabete. Ku mwanya wa gatanu, burya imboga zigabanya indwara z'umutima ndetse n'indwara zo kuziba kudutsi two mu bwonko icyo twita stroke. Imboga zikungaye ku binyabutabire birinda indwara z'umutima binyuriye mu gukora neza kw'imiyoboro y'amaraso, kugabanya ibinure bibi bya cholesterol. Imboga z'ibara ry'icyatsi, karoti, intoryi, poivro, inyanya, amashu ni zimwe mu mboga zagaragaje kurinda indwara z'umutima ndetse n'iziba ry'imiyoboro yo mu bwonko ku kigero kiri hejuru. Ku mwanya wa gatandatu, imboga burya zifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso. Imboga zigabanya umuvuduko w'amaraso ushobora gutera indwara z'umutima, iz'impyiko ndetse n'iziba ry'udutsi tw'ubwonko kubera ko imboga zikungahaye kuri za vitamine ndetse n'imyunyungugu yibanze nka potassium na magnesium bifite akamaro kanini mu kuringaniza umuvuduko w'amaraso ndetse no ku mikorere myiza y'umutima ndetse n'impyiko. Ubushakashatsi bwerekanye ko kurya indyo irimo imboga nyinshi bishobora kuba byagabanyije umuvuduko mu gihe cy'ibyumweru bibiri umuntu afata izo mboga ku rwego rushimishije. Imboga zifite amababi y'icyatsi nk'amashu zagaragaje gutanga umusaruro ukomeye mu kurwanya umuvuduko w'amaraso. Ku mwanya wa karindwi, imboga zigabanya icyo bita insulin resistance. Imboga zagaragaje gufasha wa musemburo wa insulin twavuze haruguru kwinjiza isukari mu turemangingo bityo bikagabanya ibyago byo kurwara diyabete ndetse n'indwara z'umubyibuho ukabije ibyo bita obesity. Imboga z'amabara atandukanye zose zikaba zishobora gukora aka kazi twavuga inyanya, karoti, poivro na za epinari. Ku mwanya wa munani, imboga zifasha mu gukomera kw'amagufa. Imboga zikungahaye kuri calcium ukomeza amagufa.
sibyo gusa kuko imboga zikungaye no kumyunyu nka potassium, magnesium ndetse na vitamine C, ibyo byose bigira uruhare mu gukomeza amagufa ndetse no gutuma akora neza. Ibyo kurya bituma habaho ikorwa rya za acide zangiza amagufa nk'inyama ndetse n'ibindi binure, iyo bivanzwe n'imboga nyinshi ndetse n'imbuto ntibyangiza ayo magufa. Akamaro ka cyenda ko kurya imboga niko imboga zifasha mu mikorere myiza y'amaso. Imboga zagaragaje gufasha cyane mu mikorere myiza y'amaso ndetse no gufasha umuntu kubona neza. Akamaro ka cumi ari nako turi buze gusozerezaho niko burya imboga zifasha ubwonko gukora neza. Burya mu mikorere y'ubwonko hakenewe byinshi birimo nka za vitamine, imyunyu ngugu, antioxidant kandi byose mu mboga bibonekamo. Murabyumvi rero, imboga ntizikabure ku mafunguro yanyu. Reka dusoze iki kiganiro tubakangurira kuzakurikira ibiganiro byacu by'ubutaha. Reka tubibutse kandi gukora subscribe n'umuntu utarabikora. Turangije iki kiganiro cyacu tubashimira mwese mwagikurikiye kugera ku musozo.